Bwana sifiwe. Ninge mwungeri mwiza mfira intama zanjye. Katuzamure ibiganza. Tereza haleluya. Tuzamure ibiganza ku bwa Yesu. Haleluya! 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 Ha! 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 Ushimwe mwami Yesu. Undi namazange kuko natanze ubugingo kugazo kandi nazihaye ubugingo buhoraho kandi nazihaye ubugingo buhoraho undi namazange kuko natanze ubugingo kugazo Undi namazange kuko natanze ubugingo kugazo kandi nazihaye ubugingo buhoraho kandi nazihaye ubugingo buhoraho twese dukubitire Yesu amashyi Kwihema, kwihema, nshuti humura.
Imana ishimwe. Yes. Emezanya n'umutima wanjye. Emezanya n'umutima wanjye. Oh,
mirindi rimwe twiterera twese iteraniro ryose curanga uko uko wabonanga keneye kucuranga mane kumugisha
kwicara abantu bakwicara nta kibazo ndagira badutange haleluya hanyuma duhese icyubahiro reka abantu bamfashe duhese icyubahiro reka dutangane tuzamuye amaboko k'ikimenyetso cyo guha imana icyubahiro haleluya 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 Bwana sifiwe. Atukuzulea. Reka twongere duhe icyubahiro. Noneho. Nari mvuganyeho na mwarimu wayoboye hari iminota ibiri yari isigaye cyangwa itatu. Yaravuze ko agiye kuyiduha ariko ahangaha hariho kuza nk'abantu benshi rimwe na rimwe kabona. None. Reka duhe icyubahiro. Nari nsoje nyine iyo mvugo gutyo. Reka duhe icyubahiro utangare razibi. Haleluya!
Bwana sifiwe. Kwa gatano ku gisimenti yabafunguye mureke nako tuye dufungura hano. Siko bimeze? Glory mutamboka imana ibaho mugisha baduhindira imbeshatu. Tuze kwakira umushumba pasteur imbere abagabo. Tugomba gukabya nabisi barakabya. Siko bimeze? Ubwiza bwo busore no kubukoresha. Karibu abakozi b'Imana reka tubongera amashimeshe baduhindira imbeshatu.